ni gute leta zunze ubumwe za Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'u Burayi bakomeje kuvuga ko ubu ngubu inzara twugarije twese abatuye se bidasanzwe byihariye abanyafurika kubera ko abarusiya bafunze amayira ku binyampeke ndetse n'ingano by'umwe hariko byavandwaga muri Ukraine bikaba byenda kuburera ubu ngubu mu byambo kubera ko byatangiwe n'abarusiya hanyuma bigatera n'izamuka rikabije cyane ku bindi biribwa n'ibicuruzwa byose dukenera muri rusange mu buzima bwa buri munsi inzara nayo ikaba yenda kwica bamwe neza neza ikabanugonora hanyuma kabari tw'abanyafurika nyine muri rusange twugarijwe n'icyo cyago cy'inzara kurusha abandi hanyuma noneho se kubwumvikane nabwo bwagezweho n'abarusiya bakemera ko ibyo binyampeke biri kurwama iragafungurwa none kucyamato yose ubu ngubu bamaze guhaguruka muri ibyo byambo apaki ibyo binyampeke nta na bumwe bwigeze bwerekezwa ku mugabane wa Afrika kandi ariho uwumva inzara igiye kumara abantu dore ko n'abakene bo mwese ariho babarizwa ku bwinshi kurusha ahandi kuko ibyo binyampeke byose n'ibindi biribwa bidasanzwe by'abanyayukraine uko byakomeje kugarukwaho ibyo byose byahinduye ikimaranzara mwese hanyuma bikaba bihavanwa noneho ubu ngubu byerekezwa handi ntihagira ubwato na bumwe muri ubwo ngubwo buzanwa ku mugabane wa Afrika kubera iki abarusiya nabo ibyo barabyumvise ko ari uko ngo uko babishinjwa bakomeza kubihakana mu bitangazamakuru bitamenyerewe no muri Afrika ibyo babivugaho ntabwo byumviswe ngo twese tubimenye ahubwo abanyamerika nabo bafatanije kuri iyi ngingo bagomba kuba aribo babeshye nuko ngo kwa mata ari no kuvana ibinyampeke muri Ukraine akabyerekeza ahubwo ahandi bigahinduka na gihamya ku bandi yuko ibyo bavugaga bakemeza n'ubu ngubu atari byo icyo ni ikibazo nacyo kitoroshye ku bandi banyafurika babikurikiranira hafi ayo na mata ubu ngubu yapakiye ibinyampeke yabyerekeza mu bindi bihugu biniganjemo ahubwo ibyo mu burengerazuba bw'isi byitwa kubikize bitanataka iyo nzara cyangwa ngo ihagaragazwe nko muri Afrika hirirwa hahururizwa nyamara abo banyafurika ntabwo banaretse ngo ayo mato atangire gusubukura ingendo ariho yerekezwa iyi ni ingingo yongeye kugarukwaho cyane n'umwe mu bayobozi bakuru muri Minisiteri y'itangazamakuru mu Burusiya ni bwa Ivan na Kaev ati ni gute kugeza ubu ngubu mu mato yose amaze kuva muri Ukraine nandi bitegerejwe ko agiye kuhahaguruka mu minsi mikiri imbere kuko yamaze no gupakirwa nta na bumwe ahubwo binateganijwe ko bwerekeza vuba ahangaha muri Afrika aho mwabwiwe ko twibuka abarusiya tugiye kubicisha inzara kimwe no mu bindi bice bya Aziya y'amajyepfo ese ibyo ni byo koko ese ahubwo muri ayo masoko yo muri Afrika ni hangahe bari basanzwe batunzwe n'ibyo kurya bagura muri Ukraine none uko bivugwa nibyo cyangwa n'ibinyoma ahubwo inzara ibarizwa muri ibyo bice kuko wenda nta n'uwabihakana akaba ari abanyamerika nabo bafatanije bayitera ku zindi mpamvu nazo mutayobewe zirimo n'ibihano badushyiriyeho ni igihe ubu ngubu kigeze noneho cyo kugenzura neza ibyo byose byakomeje kuvugwa abafite amaso noneho bashobora kubyibonera amato ubu ngubu bakomeje guhaguruka mu byambo bya Ukraine agacishwa no mu nzira zari zisanzweho mu nyanja nto yirabura nta nkomyi ingano zavuzwe zagatangaza zivanwa muri Ukraine ngo abarusiya batumye zidacuruzwa ziracuruzwa hehezo zitunze bandi muri Afrika ku buryo inzara ihaduka koko kuko zitabageraho ziri hehezo ubundi zo zarengeye hehe ku isi ngo yugarijwe n'inzara kubera iyo mpamvu gusa ku izo ngano n'ubundi zamamajwe kuko nguko ntazo tubona mu mato yose apakirwa ubu ngubu zo ziherereye hehe kugeza ubu ngubu amato yose ari gupakirwa ava muri Ukraine yuzuye ibigori birimo yewe n'ibyandambiye bikomeye mu bubiko tutazi neza niba hari n'agaciro bizagira ku isoko cyangwa ngo binaribwe n'abantu iyo biri kujyanwa ibyo ntabwo biramenyekana neza ariko nabyo bizagarukwaho mu minsi iri imbere andi mato ari gupakirwa amavuta y'ibihwagari ntangano cyangwa se ikindi cyari cyo cyose cyahuza uko nazo tubona kiva muri Ukraine kugeza ubu ngubu muri ayo mato yose amaze kuhahaguruka izo rero ni ingano ziri hehe zakomeje gutegerezwa ngo zirengera abatuye isi ku ibura ryazo ngo ryateye inzara no guhenda kw'ibindi byose ikibazo gikomeza kuba kimwe ziri hehe izo ngano byashoboka rero ku bandi ngo uko waba ari umwanya wo gutekereza neza ku zindi mpamvu zitavuzwe z'inzara n'iryo zamuka ridasanzwe ry'ibiciro hose mu isi impamvu zaba zinatandukanye cyane ahubwo rizakomeje kugarukwaho mu gihe cyose gishize intambara itangiye muri Ukraine iyi ni ingingo ubu ngubu yateye impaka zikomeye icyateye ubwo ngubu bw'iyo nzara mu isi no kubura gukurikiranye no guhenda kwa byinshi mu bicuruzwa ibyo byose byavuzwe ko bishingiye ahanini ku kuba harafunzwe amayira ku bucuruzi bw'ibinyampeke bya Ukraine nora yo mayira nayo yarafunguwe nta n'icyemezo ubu ngubu na kimwe kiriho cyuko ibyo ngibyo byaba bigiye kugira icyo bikora ku biciro mu kubigabanya cyangwa gucana inzara iriho nyuma yo kumvikana hagati ya Ukraine n'Uburusiya ku ngingo yo gusohokura ubucuruzi bw'umusaruro w'ubuhinzi wa Ukraine ku buhoza ahubwo bwa Turkiye n'umuryango w'abibumbye ibi ni ibintu byose byatangiye nabi binagaragaza ariko byinshi byahishwe mu buryo bwatunguranye cyane
Ni gute Ukraine nkuko nguko bivuga kwihonditswe mibiribwa byinshi cyane ngo byabuze uko bigezwe ku isoko mpuzamahanga ngo ninzara ishire hanyuma amayira yafungurwa ku ikubitiro ubwato bwa mbere muri gahunda bugahagurutswa mu cyambu bupaki ahubwo ibiryo by'inkoko ni ibiryo by'inkoko bwapakiye ibishunga ibyo ntabwo byagarutsweho cyane kandi nibyo bikaba ibishunga uko nguko ibiryo by'inkoko kandi bivuga ko abantu bari kwicwa n'inzara hose mwese bategereje ibyo biribwa bivaho ngaho muri Ukraine nyene icyo cyasobanurwa gite ubwo no bwato razoni nibwo bwa mbere ubwo bwahise buhaguruka mu byambo bya Ukraine ku itariki ya mbere muri uku kwezi no bwato butatse ibendera rya Sierra Leone nyamara ntabwo bwari bwerekeje muri icyo gihugu cya Sierra Leone cyangwa handa hariho hose muri Afrika hafi na gato nubwo hariho iryo bendera rya Sierra Leone bwari bupakiye ibyo biryo by'inkoko bikorwa mu bigori muri Libani niho bwari bwerekeje aho ngaho naho nta kiribwa na kimwe bwari bupakiye rwose kigenewe abantu ni ibiryo by'inkoko byato n'ibihumbi 26 bikorwa mu bigori byabanje kubeshywa ko nibura n'ibigori bwari bupakiye ntabwo ari byo ibyo nabyo bwabyo nkaho bitanahagije ahubwo muri Libani barabyanze ngo babitegereje igihe kirekire barabirambirwa abashakisha ibisubizo ukundi ntabwo byabagezeho rero igihe cyose babitegereje barabyanga bisubizwa iyo byakuwe ibyo kubabimenye byabaye akumiro birimo byinshi byo kwibazwaho niba cy'ubundi bitegerejwe mu bikomoka ku buhinzi bigomba kuvanwa muri Ukraine kuko ngo niyo nzara ishire mwese ko ari ibyo ngo byategerejwe birihe kandi bikenewe nande muri ayo mahanga yose byihariye no muri Afrika aho babwirwa buri gihe ko Burusiya bwafunze amayira bigatuma inzara yenda kumara abantu oya ikibazo gishobora kuba kiri ahandi rero ariko aho naho ni hehe kugeza ubu hamaze guhaguruka amato 10 yose apakiye noneho n'ibinyampeke da noneho kuki ntana bumwe bwigeze bwerekezwa ubwo ngo bwo kwikubitira nko muri Somalia cyangwa Yemen naho abanyamerika runi n'abanyaburayi batasibye buri gihe gutera hejuru bavuga ko inzara igiye kumara abantu aho cyane cyane muri ibyo bihugu kuko ngo ibiribwa bitakiva muri Ukraine byonye n'abarusiya babifungiranyeyo kubera iki bitakozwe uko ngo ngo bariho bitabyerekezwa Hagataho Perezida Vladimir Zelensky wa Ukraine nawe wakomeje buri gihe guhatiriza agerageza kuganiriza abanyafrika muri rusange no kwifuza kugira ibiganiro byihariye n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe muri gahunda yo kugira ngo bareke gushyigikira Uburusiya cyangwa kwigira abantu b'indeba ahubwo berure ku mugaragaro bakorane na Ukraine bari ku Burusiya ibyo yagiye abiganiraho na bamwe mu bakuru b'ibihugu byo kuri uyu mugabane ukwabo nka Makisar wa Senegal cyangwa Embalo Sisoko wa Guinea-Bissau kugira ngo binyuzwe mu miryango itandukanye abanyafrika bahuriramo nka CEDEAO yewe n'uwo wa Afrika yunze ubumwe babashe gushyigikira Ukraine koko ariko ibyo ngibyo abanyafrika babyigengeseyemo bikomeye Zelensky nawe muri iyo gahunda aheruka kubiganirizaho ntanone mu Gwetse Mashishi wa Botswana amubwira ko ari byiza gukorana buri gihe na Ukraine ifite ibiribwa bihagije byinshi rwose kandi bizakomeza no kohereza ku ngano n'iri muri Afrika ariko aho ngaho ntanone kitagarukwaho bihagije nabwo nuko Burusiya nabwo ibyo binyampeke kongeraho yewe n'ifumbire ikenewe cyane mu buhinzi ku mugabane wa Afrika nabwo bubifite ku bwinshi kandi bukaba busanzwe bubyohereza no muri Afrika ndetse ahubwo nawe masezerano aheruka kugerwaho akaba yemerera ibicuruzwa byose by'Abarusiya bijyanye umusaruro w'ubuhinzi nabyo kwitegembya no gucuruzwa hose ntabwo ari muri Ukraine gusa bishobora kuva Lavrov ministre w'ububanyi n'amahanga w'Abarusiya nawe rizo gahunda aherukamo ku mugabane wa Afrika abwira abanyafrika ati bari abanyamerika n'abandi banyaburayi bashyize hamwe barababeshya cyane ibyo bakomeza kurwana nabyo mu guhangana natwe nta kuri babifitemo ni nabahubwo babateje inzara ntabwo ari twebwe kugeza ubu ngubu Ukraine n'uruhande bafatanije mwihangana buririho ryanashyizwe ku rwego rwo hejuru n'Uburusiya ntabwo ijambo ryabo ryigeze iri bingiro cyangwa ngo n'amasezerano yabashyirwe mu bikorwa ayo bahaye abanyafrika batandukanye ntabwo bayubahirije habe na gato kuko bakomeje n'ubundi kubabwira kwa ko kanya amayira gifungurwa muri Ukraine hagomba kuva amatoni ibihumbageza y'ibiribwa bikanyanyagizwa hose muri Afrika inzara igahinduka amateka yewe n'ibiciro bikongera kwitura hasi kuruta nuko byahoze na mbere y'intambara muri Ukraine ahubwo ibyo ntabwo byari byo ibimenyetso birabigaragaza ubu ngubu kandi binagaragara ko bitihukirwa na gato kuri bo ko ibyo biribwa byose byagezwe muri Afrika iyo biba byo ntabwo bari gufungura ayo mayira no gusubukura ubwo bucuruzi bapakira ibiryo by'inkoko aho kohereza ibyo biribwa n'abantu muri Afrika ikindi nuko ubu ngubu hamaze guhaguruka amato 10 yose yerekezwa ahandi nta na bumwe bigeze bitekerezwaho na gato ko bwakoherezwa muri Afrika aho bavuga ko byacitse bigakomera n'inzara ikaba yenda kuhamara abantu kubera iyo mpamvu yo gufunga ayo mayira ubwato bwa mbere rero bwavuye muri Ukraine bugeze ibiribwa nyabyo ku bantu aho byateganijwe ko bibugeza neza neza n'ubwitwa Poland ndetse bwapakiye toni 12,000 z'ibigori noneho nyabyo kuko byaribwa n'abantu mu cyambu cya Derense muri Turukiye niho bwabigejeje aho ngaho ntabwo ari muri Afrika ahubwo nta n'uwahatatse inzara ivugwa
bukigerayo ako kanya ministri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine yateye hejuru ati noneho ubu ngubu byashyizwe mu bikorwa ni ikintu gitanga ubutumwa bwihumure n'icyizere bwo kwinzara igihe gushira muri Afrika no mu burasirazuba bwo hagati aho tuzi neza ko ibice bigacika ati muhumure ariko mushonje muhishiwe ntabwo Ukraine yacu ishobora kubibagirwa bibaho cyangwa kubatererana ibyo kurya twebwe turabifite bihagije turabiboherereza vuba hangaha ariko vuba ni ryari kwa ahubwo bwato yavugiraga ibyo byose bwari bugize muri Turkiye ni muri Afrika se oya ikitanagarukwaho cyane ariko na none nuko bishoboka ko babeshye byinshi kuko na toni miliyoni ngo zigera muri 22 zibiribwa bihunitse muri Ukraine byinshi ahubwo ari ibiryo by'inka ingurube n'inkoko kurusha uko binavugwa ko ari ingando cyangwa ibigori n'ibihwagari bikorwamo amavuta bikaribwa n'abantu ikindi kandi ibyerekezo Ukraine isanzwe yerekezamo umusaruro wayo mwese kenshi nta nubwo ari byo bivugwa mbinzara ni nayo mpamvu usanga byinshi ahubwo muri Ukraine bahugira hari uko kwikorera ibiryo by'amatungo bikaba nuba ari byo byuzuye mu bigega byabo kandi ubu ngubu abanya Ukraine na none ngo baratanguranwa no kubanza kubitanga ku masoko y'ababahaye amafaranga yabo menshi mbere y'intambara kugira ngo babishyure babavemo imyenda yo gukomeza kuba umurengera mu nyungu bacibwa naho umusaruro w'ibiribwa biva mu Burusiya ku isoko ry'isi cyangwa mpuzamahanga uko byinshurenge zose ibyo Ukraine ryoherezaho inshurenge zose na none ubwo ngubwo bw'inzara yakomoka ahubwo kugukumira ibiva mu Burusiya ku isoko mpuzamahanga kuruta ibiva muri Ukraine icyo ngicyo ni cy'amahanga hanganye n'abarusiya atashatse kugarukaho ngo kivugwe inzara no gutumbagira ko ibiciro hafi ku bicuruzwa byose abanyira bayazana babyo ntabwo bishobora kuvugwa byanze bikunze ko ari abarusiya babiteye ngo hirengagizwe n'ibihano nabo bashyiriweho mu bucuruzi mpuzamahanga ababishyizeho barangiza ahubwo bakananirwa no kubona ibindi babisimbuza nuko byagenze haba no kubiribwa kuri petrole gaz n'ibindi byinshi Ese ubundi byashoboka ko intambara irwanwa ariko ubucuruzi bwo mu gihe budakorerwa intambara na yiberi cyarimwe kandi n'ibicuruzwa biriho byo bikaba byakomeza kwerekezwa ku masoko uko bisanzwe kuko ubundi hari ubucuruzi ku ruhande rumwe hakaba politiki hakaba n'intambara amahame yamamazwa yakabaye kubitandukanya uzumva abanyapolitiki n'abigisha ibijyanye n'imitegekere nabo babigarukaho banabyigisha yewe mu mashuri bikumvikanwaho neza kandi bikanyura bose ariko ayo ngayo n'amahame n'inyandiko ni ibintu byiza rwose kubyumva ariko mu ngiro ntabwo bikunda uyu munsi nibwo intambara isaba amafaranga cyane no kurutse ikindi gihe cyose cyabanje yarwanwe ntabwo urekana gato wo mu Rwanda ngo akomeze kwinjiza amafaranga agure za drone mu rundo wazo n'ibisasu bigura za miliyoni z'amadolari y'Abanyamerika by'ikoranabuhanga udashobora kwivana imbere wowe uri aho ngaho gusangwa kurusha amafaranga akomeza acuruza utamubangambiye icyo gihe wowe uri kumurekera ubushobozi bukomeye bwo gutera inkunga cyangwa gushora menshi mu ntambara ye ntiwamukira ntiwamwivana imbere bibaho inyungu ze izo ngizo nizo zibanza gusibwa no gushaka uko yabura amafaranga mu buryo bwose naho rero urujya n'uruza rw'ibicuruzwa nta nkomyi ibyo no gucuruza nyine kandi n'ibyiza ariko intambara usibye nayo kandi n'izindi mpamvu nyinshi cyane za politiki ibyo ngibyo bishyirwa ku ruhande n'amahama hita atakaza agaciro muri ubwo buryo ni nayo mpamvu kandi n'uburusiya nabwo bwari bwaranze ko abanya Ukraine bakomeza gucuruza bonyine kandi abarusiya bo barashyiriweho ibihano ikomadirizo ko hafi ku bicuruzwa byabo byose bitemerwa ku masoko byari bisanzwe bishorwaho babanje kwemera rero kubakomorera nabo bose bemererwa icyarimwe gucuruza ibikomoka ku buhinzi bwabo nyine ni intwaro nyinshi cyane ziva mu by'amasezerano n'imbwirwa ruhambe gusa ahubwo bigashyirwa no mu bikorwa ibindi bihugu byinshi mu burengerazuba bw'isi bikazoherereza kuko abanya Ukraine bazisezeranya ku bwinshi nabwo mu ntambara biyemeje kubafasha barwanya abarusiya kugeza ku munota wa nyuma nyamara rero ngo 70% by'izo ntwaro zose zoherezwa muri Ukraine ntacyo zimazwa kuko nta narimwe abanya Ukraine bazirwandisha bibaho Hari inkuru iheruka gutangazwa na televiziyo y'Abanyamerika CBS ikurikirwa na benshi irahererekanwa cyane kuri internet ariko nyuma barayidepublia bayiseba hose aho bari barayishyize kuri internet iyo yarimo ikiganiro kirambuye bagiranye n'umwe mu bakoraga akazi ko kohereza izo ntwaro muri Ukraine ubwe wemezaga ko amayira yo kuzigeza yagoranye cyane kuko abarusiya nabo ngo bashyizeho uburyo bwo kubigenzura cyane ku buryo ngo izigezwa ku rugamba muri izo ziva mu mahanga ngo zitasaga 30% naho izindi zose abarusiya ngo bazisenya zitaraninjizwa muri Ukraine izindi zamara kugezwayo bagakurikirana neza ububiko bwazo hakaba ari bwo bagabaho ibitero zigatwiko abitagenda uko nguko mu gihe nanone zipakirwa zivanwa muri ubwo bubiko zerekezwa ahabera urwo rugamba hagati mu mayira akaba ariho zisengerwa nanone n'ibitero by'indege na drone z'intambara z'abarusiya zibikurikiranira hafi mu buryo bwose bushoboka ngo intwaro nyinshi rero mpuzamahanga yakomeje buri gihe kohereza muri Ukraine ngo izirenga 70% zose abarusiya barazisenye muri ubwo buryo
televiziyo y'Abanyamerika CBS yatangaje ko igiye kuvana kuri internet ndetse igahagarika ikwirakwizwa ry'icyegeranyo yari yakoze kuri iyo ngingo ku mpamvu z'uko ngo harimo amakosa yagombaga kubanza gukosorwa n'andi makuru y'ingenzi yari kongerwamo ngo bakerekana noneho neza uko intwaro zivanwaho zikorerwa mu bihugu bizohereza muri Ukraine. Hakagaragazwa inzira ndende ngo zikora kugeza zigejejwe ku rugamba, nyamara abandi nabo bakomeje kubitangaho ibitekerezo bavuga ko ubw'icyo cyegeranyo gitegerejwe n'ubundi na benshi mu bari bagikurikiye, ariko ubwo nyine ngo kiburiwe irengero birangiye ntaho bazongera kukibona. Ni nabyo kandi mu cyegeranyo cy'iyi CBS y'Abanyamerika habonekamo n'ubuhamya bw'abakozi ba Amnesty International cyiswe Arming Ukraine cyangwa guhina intwaro Ukraine. Muri filme y'amashusho y'iminota irenga 20 hanagaragazwa ko ubutegetsi bwa Ukraine nabwo butaretse na rimwe gushyira abaturage b'abasivile mu byago byinshi, hagambirirwa kubacigatisha imbunda bose bagashyirwa mu ntambara cyangwa se kubakinga imbere y'abasirikare b'Abarusiya. Abo nabo bakaba barishe benshi muri ubwo buryo, kuko abo baturage bahawe imbunda atari abasirikare, benshi bakicwa n'abakomando kabuhariwe b'igisirikare cy'Abarusiya. Mu buryo kandi ngo nta n'ukundi byari kugenda kutari uko kubarasa, kuko nabo bahinduwe abarwanyi ariko badafite ubushobozi buhagije bwo guhangana n'ingabo z'umwuga nk'izo z'Abarusiya bacakiranye nazo. Mu mashusho rero yabanje kugaragazwa muri icyo cyegeranyo hamwe harimo nk'urugero rw'umunyamakuru Adamu Yamagushi nawe wakurikiranye birambuye by'imbunda zitwa Javelin zigendanwa, ariko zikaba zifite n'ubushobozi bwo kurasa no gusenya indege n'ibifaru. Urugendo rwazivanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugera muri Ukraine ari kumwe nazo, ariko kuzivana ku murwa mukuru Kiev no mu yindi mijyi itandukanye muri Ukraine zerekejwemo ngo zigezwe ahabera intambara, ibyo ngibyo bikananirana kuko babigeragezaga kose ako kanya. Misile nyinshi nazo ngo zahurudukaga mu kirere ziraswa na drone z'Abarusiya. Igihe cyose yamaze muri Ukraine Adamu Yamagushi yarinza hava atabashije na rimwe kujyana n'izo mbunda ngo zibe zagezwa na hamwe mu haberaga intambara. Ayo mashusho kimwe n'iyo nkuru byatumye ahaguruka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarabibuze arinda yitahira, kuko naho bamubwiraga ko bagiye gupakira izo Javelin ngo zigezwe ku rugamba, nawe ako kanya ahita agafata imodokari cyangwa se akajyana n'imodoka za gisirikare z'ingabo za Ukraine, ariko ngo nta mutaru n'umwe bigeze batera batarashweho za misile n'Abarusiya. Ibyo ni ibintu uyu munyamakuru Yamagushi yemeza ko yagerageje ubugira gatatu kose, ariko ngo aza gusanga ubwa kane bishoboka ko ari urupfu ho yabivanamo. Abamutumye bahita bamusaba kubihagarika no gusubira iwabo, azinga ibikapu apakira ibyuma by'abandi bifata amashusho arataha. Jonas Ohman niwe boss w'ikigo cy'abanyashwete cyitwa Blue Yellow, nacyo gikora imbunda n'izindi ntwaro byitwa kozitica arizo gushegesha gusa ntizice. Icyo ni ikigo nacyo kizohereza ku bwinshi muri Ukraine n'izindi siva hose mu bindi bihugu bitandukanye zikakigezwaho kikishyurirwa kuzishyikiriza abazigenewe ari bo ngabo za Ukraine. Ubu ni amasezerano y'akayabo ka miliyari nyinshi z'amadolari y'Abanyamerika na w'ikigo cye kiri kuvana muri iyi ntambara, andi ni n'amasoko afitanye na utanu ubwayo. Icyo ni ikigo cy'abanyaswede ariko gikorera na none muri Lithuania, nyamara Jonas Ohman na ubwe yemeza ko imbunda zose zajyanywe muri Ukraine zagejejwe ku rugamba zidasengwe n'Abarusiya zidashobora kurenga 30% gusa. Yongeraho ahubwo ubu ngubu ko kohereza intwaro muri Ukraine birimo ibyago byinshi cyane, ngo niba witeguye nk'ubwo kubaha imbunda 100 ubwo icyo gihe bigusaba kohereza 300 kuko bitashoboka ku 200 zonyine zabageraho. Ngo 100 zonyine muri zo 300 n'izi kigo cye cyakwemeza ko zagezwa neza muri Ukraine neza, kandi zamara no gupakururwa zikaba zagezwa neza kuko aho zikenewe mu ntambara. Ibyo byose nabyo byemejwe mu kiganiro cyari cyakozwe cyo ngicyo tugarukaho nyere na CBS y'Abanyamerika, ariko birashoboka neza ko babasabye nanone guhagarika kugikora mu buryo bwo kudatiza umwanzu murindi no guca intege abanya Ukraine bafasha mu ntambara, aho byahindutse umutekano w'ibihugu bwabyo. Ntacyo CBS yari kurenzaho nubwo bisobanuye bavuga ko bagiye kubanza kubisubiramo neza, ariko nubundi ngo nta wizeye ko ibyo ngibyo bashobora kongera kubigaragaza. Yewe ngo nibanagaruka kuri iyi ngingo ubwo ngubwo bizaba ari mu bundi buryo butandukanye cyane n'uko bari batangiye gukora icyo kiganiro. Gahunda yo kohereza intwaro muri Ukraine yaragoranye cyane ku buryo byanasabye ko General de Brigade Garrick M. Hamwell ushinzwe ibya gisirikare mu biro by'ububanyi n'amahanga bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika IKF muri Ukraine yahawe inshingano ubwe zo gukurikirana neza urugendo rwose rw'izo ntwaro no gushyiraho gahunda ishobora gutuma zidakomeza gusengwa ku bwinshi n'Abarusiya, kuko ngo byari bigeze ku kigero bisa naho kuzohereza muri Ukraine ubwabyo ntacyo bikimaze. Amahirwe yo kuzigeza mu biganza by'abazirwanisha nayo ngo yakomeje gushyirwa hasi cyane biturutse ku bushobozi ingabo z'Abarusiya zagaragaje mu kuzihiga no kumenya neza aho zengezwa naho zipakururwa bakazisenya.
kugaragaza iby'urugamba rwo kohereza intwaro no kuzakira ukuntu bigoye. Ibyo ngibyo byarakaje cyane ubutegetsi bwa Ukraine na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwazo, bavuga ko wagira ngo Leta y'u Burusiya niyo ubwayo yateye inkunga icyo cyegeranyo cya televiziyo yabo y'Abanyamerika CBS, ikaba rero ngo igomba gukorwaho n'iperereza kugira ngo hamenyekane neza niba nta bakozi bayo baba bahabwa amafaranga n'u Burusiya cyangwa nanone bakitwa ko ari abanyamakuru, ariko icyarimwe ari n'intasi z'Abarusiya. Basabwe guhagarika ikwirakwizwa ry'iyo nkuru, ibizakurikiraho ku buyobozi n'abakozi b'iyi televiziyo CBS y'Abanyamerika ubwo nabyo bizaba bibibindi. Kandi uretse n'icyo cyegeranyo, muri rusange ubu ngubu nta nkuru n'imwegira ikivuga kitagenda neza muri Ukraine mu bihugu byitwa ko bihanganye n'u Burusiya mu ntambara iri kurwanirwa muri icyo gihugu cya Ukraine, kuko ibinyamakuru byabijyamo nabyo bigaragazwa ko byambera nk'ibiri guteza ibibazo ndetse no kurwanya politiki zo mu bihugu byabo. Baba Abanyamerika nk'abo ngabo muri CBS cyangwa za BBC y'Abongereza na France 24 y'Abafaransa, amakuru yose ku bindi byaba bitagenda neza muri Ukraine. Ibyo byabaye bifashijwe hasi muri iki gihe cy'intambara. Politiki iriho mu itangazamakuru ryabo no kugaragaza ko Ukraine ari igihugu cyasengwe bikomeye n'Abarusiya, ariko ubundi cy'inzozi ndetse no guharanira imitegekere iboneye ijyana na demokarasi, akaba ari nayo mpamvu nanone ubu ngubu kirwanywa n'Abarusiya, ikaba ari nayo mpamvu kandi n'ibindi bihugu mu burengerazuba bw'isi bigomba kugishyigikira. Gushyigikira Ukraine byanze bikunze, ariko nanone uko Ukraine igaragazwa uko nguko ntabwo ariko biri byanze bikunze. Ariho n'ikimeze nko kwiyibagiza ko mu bihe bya vuba byabanje, tuzi neza ko Ukraine nk'ubwo ari igihugu kiri mu bya mbere mwese byamunzwe na ruswa ku rwego rwo hejuru. Ni Ukraine ejo bundi mu 2021 naheruka kubiri ku mwanya w'122 mu bihugu 180 mu byegeranyo bya ruswa bisohorwa na Transparency International, hanyuma kandi kikaba n'igihugu kibarizwamo amatsinda menshi y'amabandi arimo nayitwaje intwaro yahindutsemo imitwe y'inyeshyamba ziharanira impinduramatwara mu butegetsi bwose bwa Ukraine. Ibi binatuma ahubwo habaho no kwikanga ku zindi mpande ko n'imbunda nyinshi zibasha kugera muri Ukraine bishobora kuzara ngira zigiye mu maboko y'imitwe yindi y'abarwanyi itari igisirikare cya leta. Izo nazo ni impungenge bwana Jonas Ohman agarukaho cyane kuri uwo murundo w'intwara amahanga akomeza kohereza muri Ukraine, n'ubwo izitari nk'iy'Abarusiya bazisengera ntizigire icyo zikoreshwa. Si byo gusa kandi, kuko no mu 2023 ibyo ngibyisi yose yarabibonye uko ingabo z'Abanyamerika zatundiye intwaro zose zifite zihambaye muri Iraq, ariko mu myaka yakurikiyeho izo ngizo mu 2014 nanone nizo zacakiwe n'abarwanyi ba leta ya Kiyisilamu bazifotorejeho karahava. Ibyo ni nabyo biheruka kandi kuba muri Afghanistan mu mwaka ushize 2021, abatalibani bakimara kwigarurira umurwa mukuru Kabul basohotse mu bwihisho bajya ku karubanda begura za machine guns n'ibifaru kajugujugu n'ibindi, biyereka mu mihanda ya Kabul mu myambaro isheshagirana mishya y'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'intwaro zabo byose ari byo bafatiye mu bubiko mu bice bitandukanye by'icyo gihugu. Ibyo nabyo rero hari abatinya ko rukungu uko bishobora kuzarangira muri Ukraine bijyanye n'uburyo nanone intambara izarangiramo, kandi izo mpungenge n'ubundi zatangiye kugaragazwa na bamwe mu bakozi b'ibiro by'iperereza by'Abanyamerika, bavuga ko n'ubu intwaro nyinshi zoherejwe muri Ukraine ahubwo batazi iyo ziherereye n'icyo zikoreshwa. Ni mu gihe kandi ubu ngubu kuri Darknet zimwe muri izo ntwaro izo ngizo zoherejwe n'Abongereza n'Abanyamerika n'abandi muri Ukraine, ushobora ubu ngubu kuzihasanga ugaciririkanwa ukaba wazigurira, zageze kuri black market. Aho ngaho ni icyamunara, zigurwa ku giciro gito kandi uwariwe wese akaba atamenya ugurisha n'uguru uwariwe. Kugeza ubu rero ni intwaro z'agaciro ka miliyari 23 zose z'amadolari y'Abanyamerika. Ni izo ngizo n'ubundi Abanyamerika bamaze kohereza muri Ukraine kongeraho izindi z'agaciro nako kanini zavuye mu bihugu bitandukanye byo mu burengerazuba bw'isi, zirimo izoherejwe n'Abongereza zihwanye na miliyari 10 z'amadolari y'Abanyamerika, Polonye iz'agaciro ka miliyari 2 z'amadolari, Ubudage nabwo bwohereje iz'agaciro ka miliyari 1.5, Ubufaransa iza miliyoni 160 z'amadolari y'Abanyamerika, kimwe n'izindi ntwaro nyinshi zirimo iz'agaciro ka miliyari 2 z'amadolari y'Abanyamerika nazo zoherejwe muri Ukraine mu izina ry'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Ni akayabo gakomeye mu madolari y'Abanyamerika, agaciro k'intwaro bose hamwe bamaze kohereza muri iki gihugu cya Ukraine kuva intambara n'Abarusiya itangiye. Ni mu gihe kandi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri uku kwezi nabwo bongeye gutangaza ko hari ikindi gice cy'intwaro bemereye Ukraine z'agaciro ka miliyari 1 y'amadolari y'Abanyamerika nazo bagiye kohereza muri iki gihugu, izo zikabamo misile rutura ziraswa n'ibibunda bitandukanye birimo na HIMARS, Javelin n'izindi zitandukanye nazo bohereje muri Ukraine mu minsi yashize. Kugeza ubu rero ikibazo kiracyari kwibaza nanone ku gihombo gitangaje kiri muri ibyo byose, mu gihe Abarusiya nabo badatuma izo ntwaro abanya Ukraine bazikoresha, kuko ngo hejuru ya 70% nazo bose bahita bazisenya ntacyo zimajijwe.